Uyu mubyeyi Kabaraza Speciosa numwe mu barokotse genocide yakorewe abatutsi akabatuye mu mudugudu wa Susa umurenge wa Muhoza mu karere ka Musanze. Ubwo twamusuraga yabanje kutubwira amateka y'inzira y'umusaraba yanyuzemo, harimo gutotezwa, guhigwa bukware no kuvutswa uburenganzira nk'abandi banyarwanda. Cyakora ngo kubw'amahirwe yaje kurokoka wenyine mu muryango yavukagamo w'abantu 10. Kuva muri 1990 niho twatangiye urugamba rw'umusaraba. Nonge by'umwihariko nacururizaga muri STB ngemura ibyo kurya by'abanyeshuri. Ariko muri 1991 barampagarika ko ntashobora gukomeza kugemurira abanyeshuri, ko nshobora gukorana n'inyenzi zikampa side yo kujya kuroga abanyeshuri, ndetse bampamagaza no mu nama yabo ku munsi wo kumpagarika. Bati rero wowe ntabwo ugomba gukomeza kugemurira abana, kuko iyo navanaga ibyo kurya muri vunga n'imodoka njya kuwa gatatu no kuwa gatandatu. Barampagarika bambwira n'impamvu, ati wowe hano higa abatutsi bake bushobora kuzana side ivuye mu nyenzi, ugomba no guhagarara. Ndahagarara ndetse n'amafaranga bari bamfite ntabwo nayishyuye agera ku 180 na ya kera, urumva yari menshi. Birakomeza rero ubwo rugamba turubamo kugeza muri 1994 nyirizina. Oya, muri 1992 nari mfite inda njya kubyarira mu bitaro bya Ruhengeri. Ku munsi nagiye kubyara hari imodoka aje kuntwara njya kubyara nimugoroba. Ndaramo ndwajwe n'umumama bitaga Marita wavukaga mu Rwankeri, nawe twari duturanye, ariko ntabwo nabaye kukirira nk'abandi babyeyi. Ku munsi wa kabiri uwo twari Alexandre wahoze ari arasita burugumestre yaje kumvana mu bitaro aje kuncyura, avuga ko hari imbunda zapakururiwe iwanjye, ko bitwaje imodoka nyine yari yaje kuntwara njya kwa muganga. Batari imodoka zanye imbundi wayo mu rugo, araza arampakiza arancura mu rugo. Yemwe, ibintu byose hasi, ibintu byo na ya mitwe twashiraga mu bishimbo bamena hasi ngo harimo imbunda, ariko ntazo babonyemo. Bankwita mu modoka bajya kumfunga hoze hitwa muri burigade n'uruhinja. Ndagenda ndafungwa, ariko mfungwa nk'icyumweru kimwe barandikura. Urumva umuntu waruvuye mu bitaro yabyaye nkajya gufungwa, byari ibintu bikomeye. Murama nk'icyumweru n'uruhinja, ubuzima ari bubi. Yakomeza kugeza 1994 aho byari bikomeye kurushaho noneho gusumbya n'ibyo minsi yose yatambutse. Navukanaga n'abantu 9 harimo n'umubyeyi wanjye, kuko mama niwe wari basigaye, papa yapfuye muri 1971. Ubwo twari abantu 10 mu muryango, ariko ninjye wasigaye njyenyine. Ndanapfakara, ariko Imana igira neza, kuko abana banjye bararokotse. Napfushije umwana umwe w'umuhungu wari ukiri muto, ariko bane barahari, no gushima Imana. Nyuma y'ibyo byose rero 1994 nyine yarageze. Yemwe, haba gukubitwa, haba urugamba, ariko mu by'ukuri ubu mfite n'ubumuga bwa jenoside natewe n'inkoni n'ibyuma uruhande barutemwe ibyuma cyane, ku buryo mfite akaguru gafite ubumuga n'umutwe, nta n'umutwe udakira. Bampigishije imbwa ku buryo n'uyu munsi mba numva amayogi mu mutwe wanjye. Nyuma yo guhigwa no kuburabuzwa akaza kugira amahirwe yo kurokoka mu bo bavukanaga, uyu mubyeyi Kabaraza Speciosa arashimira Leta y'Ubumwe ko yera mu kuyibuzimu ikamugarurira ubuntu, ku buryo ngo yagaruye icyizere cy'ubuzima. Ubuzima bwabaye bwiza, nibyo nababwira ngo twavuye mu kuzimu tugaruka mu buzima bitewe na Leta nziza. Leta yatwitayeho, dufite igihugu, ubu mfite imiryango, mfite ababyeyi kubera igihugu cyiza. Abana banjye baharize, ubwo niwo muryango mfite, urumva nawe urahagije. Kuba navutse mu bantu 9 nkaba ndiho nkabyara, abana bakaba ariho, n'ibyo kwishimira. Ubu rero ndiho, nibeshejeho, Leta yangiriye neza, impa inka no kuba zagiye zipfa, ariko bampaga inka igasiga hari aho ngeze, amafumbire, nari narazanye umuriro mu rugo, nari narazanye amazi mu rugo. Ibyo byose arimo maboko yanjye ari kwiteza imbere. Ndiho, ntabwo nsabiriza, mfite ibintunze, muri make igihugu kindi hafi. Uku gutotezwa no guhigwa bukware uyu mubyeyi Kabaraza Speciosa avuga ko abatutsi bahuye nabyo ngo byatizwaga umurindi n'abayobozi bayoboraga icyahoze ari komine Mukingo, aho uyu mubyeyi yavukaga, ubu akaba ari mu murenge w'Ubusogo w'akarere ka Musanze. Dore ko ngo abo bayobozi barangwaga n'ivangura rikomeye ryatumye abatutsi benshi bari bahatuye bicwa, hakarokoka mbarwa.
Gasto Nirembere BTN TV mu karere ka Musanze. Bamwe mu rubyiruko ruba mu nzego zitandukanye z'urubyiruko mu murenge wa Rubona mu karere ka Rwamagana baravuga ko ari amafaranga bagenerwa mu bikorwa by'umurenge, ariko ngo ntibamenye irengero ry'aya mafaranga, bagasaba ko baje bamenye uko aya mafaranga akoreshwa n'icyo akora. Oya, kwishye ni ko aya mafaranga nta muntu amenye kunya. Twumva ngo bakabikangurira urubyiruko batumirije mu matsinda ibiki n'ibiki, ariko amafaranga ntitumenya irengero ryayo. Ureba ibyiza nuko mu mpinduka zabaho nuko aya mafaranga yatangwa udasivuze ngo byamenyeshwa urubyiruko rwose, ariko bikagira wenda bikajya nko kumugaragara kuburyo amafaranga bayobora batasusa amafaranga yanaya agomba kwishyura imishinga iyo n'iyi bikarangira. Ikibazo cy'amafaranga yinjira mu murenge y'urubyiruko, ariko ayo mafaranga kugira ngo imikoreshereze yayo ntabwo tujye dupfa kumenya uko akoreshwa, uko asohoka, uko yinjira, uko n'igihe. Twagiye no mu nama ku karere bavuga ko hari igihe agaruka kandi yakomye kuba yarakoreshejwe n'urubyiruko yagenewe, ugasanga ariko kugira ngo bagaragaze se hakeneye ibikorwa bimeze bite kugira amafaranga asohoke, wabivuga ugasanga batubwiye ngo bazatubwira, ugasanga ntituzi irengero, ntituzi uko bikoreshwa. Nk'icyifuzo twakagombye kuba dukorera wenda niba nakita nk'ubuvugizi kugira ngo wenda ayo mafaranga bacishe muri amatsinda y'urubyiruko babashe kwiteza imbere, nayo bagakuraho imbogamizi zatuma bagira gute babona ukuntu babona ayo mafaranga. Ku murongo wa telefone Kabagambe Godfrey, umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'urubyiruko mu karere ka Rwamagana, avuga ko hari amafaranga agenerwa urubyiruko mu bikorwa by'umurenge akoreshwa mu bikorwa bitandukanye, ariko ngo bagiye gukurikirana iby'iki kibazo cyo mu murenge wa Rubona. Hari igihe amafaranga aturuka kuri central level akaza araya wenda tuvuge azafasha abana bavuye iwawa mu gihe bakoze inama, akaba haza amafaranga yo kuba yabafasha mu buryo bwo gukora inama nuza inzego z'urubyiruko kuba bakora inama. Ubu urumva agenda afite ibintu afite ikintu azagenda agiye gukora. Muramutse musanze se ayo mafaranga abo mu murenge wa Rubona batayagira access cyangwa batabona n'imikoreshereze yabo, ni iki mwakora nk'urwego rw'urubyiruko mu karere ka Rwamagana? Ubwo habaho gukurikirana, habaho kongera gukurikirana tukareba niba harabaye imikoreshereze mibi wenda muri uyu mwaka ushize, kuko buri mwaka baduha raporo. Nakurangiye baduha raporo twakurikirana tukareba raporo zo mu murenge wa Rubona uko zihagaze. Amafaranga urubyiruko rwo mu murenge wa Rubona ruvuga ko rutamenye irengero ryayo, ubuyobozi bw'urubyiruko mu karere ka Rwamagana buvuga ko rimwe na rimwe bugenera ibikorwa bitandukanye ibihumbi 300, ariko kandi ngo ashobora no kurenga miliyoni y'amafaranga y'u Rwanda bijyanye n'icyo agiye gukora. Yusuf Ubona bagenda BTN mu karere ka Rwamagana.